Nshuti muteze amatwi Radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho. Uyu mugoroba itorero ndamutsa rya RBA ryabateguriye umukino witwa Iherezo ry'icyaha. Wanditswe n'umubyeyi Desturi Sylvia unononsorwa n'itorero ndamutsa. Ese ni ngombwa kukuri kose kujya hagaragara? Hari igihe umuntu akosa akumva yabuhorwa no kuvuga ibimurimo. Ariko nanone hari n'igihe wavuga kari murori bikarangira bikubyariye amazi nk'ibisusa. Reka mbareke mwiyumvire. Hey, turabona ababyeyi bagarutse, tubahamashye. Nkuko mubizi mu mwanya, abana barafunguye bari ubunyano. Nubwo n'abakuru twasogongeyo. Nyuma abana bise umwana izina, ubu noneho tugeze ku muhango wo kumva izina ry'umwana. Ababyeyi mu kanya agashize bari bagiye kwiherera ngo baganire ku mazina abana bamaze gutanga, maze bahitemo izina ry'umwana wabo. Murabibona rero ko baje bishimye. Ndumva mwese mufite amatsiko yo kumenya izina ry'umwana. Ahasigaye mwatega amatwi ijambo ni ryanyu Bwana Kayumba na madamu. Ndereza kugongo kanjye mado kazane mbaze ngaterure. Ariko ntugakangure kari kamaze gusinzira. Mu by'ukuri rero sinabona uwo mena mbabwira ibyishimo mfite ku mutima. Njye na madamu wanjye maduyo turabashimiye tubikuye ku mutima rwose, tubashimira ko mwaje kubana natwe muri uyu muhango ukomeye wo kwita umwana wacu izina. Ni munyemerero mbere y'uko dutanga izina ry'umwana mbabwire ko umwana ari umugisha Imana yaduhaye. Twaramwishimiye cyane cyane ariko mwese muri inshuti muzi imyaka yose twari tumaze njye na madu turindiriye tutarabona umwana, maze Imana igeze aho ngaho idukoreye igitangaza iduha uyu mwana rwose pe nuva mwana tukayishimira n'amashyi menshi cyane. Ntacyo nabahishe rwose, uyu mwana twamubonye twari tumaze kwiheba, ariko kandi twari dufite ukwihangana no kwiringira. Mu kanya gashize rero njye na madu turiherereye tureba amazina atandukanye yahawe agahinja kacu, amazina tuduhitamo ayo twumva tunogeye. Aka gahungu kacu rero twakise Shema, Kayumba, Ishimwe, aho ndavuga Imana, tukazamubatiza Alexi Rafael. Nuko bimeze rero. Ngira ngo mwayumvise amazina y'umwana: Shema, Kayumba, Ishimwe, Alexi Rafael. Murumva uyu mwana wavutse atari igitangaza koko? Amazina atanu. Atanu gusa. Umwana wacu rero nk'uko mubyumvise ni ishema ry'umuryango, ni ishema ry'ababyeyi. Azaba umuhungu mwiza cyane, umuhungu witonda, umuhungu w'intwari, azajya ahishishemo umuryango akaba ibyishimo by'ababyeyi cyane rwose. Kayumba kandi yise umuhungu we Kayumba. Ati aka gahungu nakanye ndabihamya, ni amaraso yanjye. Kayumba ntarangirije aha, akomeje anashimira Imana yabagiriye neza, ikabibuka nyuma y'imyaka myinshi bategereje. Ati umwana mwise Ishimwe. Twibuke kandi ko uyu muryango wa Kayumba na Mado ari umuryango w'abakristo. Bafite rero gahunda yo kubatirisha umwana wabo ngo yinjire mu muryango w'abana b'Imana. Umwana wabo bazamubatiza Alexi Rafael. Ndumva izina ryanjye barikunze. Buriya nitwiherera nzababaza impamvu. Naho Rafael twese tuzi ko umubyeyi wa Kayumba uherutse kutuvamo yitwaga Rafael. Uwo musaza rero ntazibagirana rwose. Ndumva twakongera tugatanga amashyi yo kwifuriza ikaze uyu mwana n'umubyeyi kandi ntiyombe rwose. Asigaye niba bikambere banyumva banyaruka rwose bakatugeraho. Tugakomeza rwose tukaguma twishimira uyu mwana ari nako tumuririmbira. Ntawe rwose uzi indirimbo nziza yo gushimira Imana di? Murakoze. Ushaka kuva
tuwara morinete za nje nune wana wa hunga razimbe nune se madomu kumono mungu wachari mwakurafu wachani ayina kurusha wakuba mngiza ibujone bjo nafue kumuchingize shomu hundi wa sangar kwa salimari yonjera nisi kusichine yuko mbunarusha wakukula sana wakandi nifu za kakoya akura sana seka yungu ndishi mnyirgozi harugunza kukaze mvana itazi wanyo mwaze nilevelu mwana wanyo harikumana nafizi kumukunda chana lekisi oh namu kwa kandi ni mugishi ivona ni aliyara kubjari umuhungu nuko nshimilariru nanje nuko johoru nshimilariko ndore naguhaye mwana kayumba byara munaniye ukonoza mukunda mbese nawe urabyumva umugabo arumaze imyaka irenga 10 na akana uko ntabanezerwe iyo umwana arize ubuzima burahagarara hano mu rugo nibyo ndamwuhagira akaba ari umwambika mbese shema zaba mu mwana utoneshejwe cyane ibyo ni bibuza ku mwana wanjye arerwa n'undi mugabo ndetse akanamwitirira akamugira uwe ibyo ntacyo twabikora Alex nuko byacyura uko biri rwose gusa cyagiye twita umwana izina sha nari mfite ikinika cyo gusubira mu mazina ye ibase neza avuga ngo umwana yitwa Kayumba nka se Rafael nka sekuru hewe habaye habagabo nyine ndashishisha mfa kubeshya abantu nyamara witwaye neza rwose ntiwigaye pe kandi wabonye ko nanjye nakoresheje uko nshoboye nkamwita izina ryawe Alex nkuko wari wabinsabye nasabye Kayumba ko tunamwita Shema none se ubwo babajwe n'iki koko urumva hari icyo ntakoze koko Alex no kubyakira uko biri nakundi gusa nuko icyo dushaka uko duhura kenshi cyane kunyereka umwana wanjye sibyo se madamu nuko icyo dusura kenshi nibyo nzajya ngerageza nawe kandi uzi ko niyo wakwizera mu rugo nta kibazo byaba byitwa ko uje kureba Kayumba nta wabitindaho rwose madamu ndakumva maze rwose nshaka kubimbwa kuguteze nanjye nshaka kujya ngira icyo ntanga ku burere bw'umwana wanjye koko natekereje rwose sana nzajya ngira amafaranga ngo buri kwezi nkujye umugurira amata n'ibindi ego mana ariko se urumva byari ngombwa Alex kuziko Kayumba ameze neza akora amafaranga ahagije nanjye ngakora ubona umwana umwe ari uzatonanira koko ibyo ndabizi ariko nanjye mfite inshingano ngomba kohereza nk'umubyeyi nta kibazo urakoze ikindi kandi urabizi ko tudaherukana ariko Alex nawe aha wari umaze kabiri nizere ko icyo wari umuri cyatari umwana gusa wanankundaga mado urabizi ko kuva kera dukundana Alex cyane rwose gusa ni ukwitonda kuko turebye nabi twabyanira heka hari ikibazo se ntushaka se abana nka batatu nabaguha rwose byo rwose ndabishoboye pe ibyo byo ntugusha rwose niyo mpamvu ugomba kukwitondera eho muri amado waracyare kare ngo bewakongera gusama ahubwo reka mwari cyaho turyamisha aka kabebe kacu neza rekana tugirie neza karasinzira asigaye dushana urukombuzi Alex ndakumva urabizi ko ntinya ko ivone yatugwaho aha mu rugo rwose urabizi ko ntajya numva nisanzuye neza umare reka ivone yajyanye n'abana kwa nyirakuru ndetse n'umugozi bajyanye kandi bararara urumva rero kubishatse iri joro wanandaza atu warasaze cyangwa wibagiwe ko mfite umugabo ahubwo umwanya ndaba ngucitse nagende umugabo wawe rwose ninjye waguteye inda yego rata yego rata Alex nibyo rwose sha warakoze n'ukuri sinzi ko nzagushimira ubu numva nezerewe cyane kuba nanjye mfite umwana nitwe umubyeyi kandi hejuru y'ibyo kuva nabyara urukundo Kayumba yankundaga rwikubye igihumbi ubu mu rugo turanezerewe ntabwo nabona ukuntu mbikubwira ngaho fata umwana tujye mu cyumba rero ubwo hari ikintu ntakubwiye Alex uzi ko akana kacu ka Shema nako gafite ikibi kwita ku nkawe nizeye ko kazanakunda siporo nka se ubwo uzakabera umutoza Madonyi wowe cyangwa ndarota yes ashimwe ni njyewe ja none se amakuru yawe site amakuru ni meza ko tuburanyeho ubwo niwe wabuze uba mu biki koko nakubwira ko mba mu bikira nabyo maze n'igihe nta n'akazi mfite ariko biramfasha nkabona akanya nkajya kwisengera ari umurokore cyane none ahubwo biri ubu mado bumva mu gakiza gusa kandi biramfasha nkabona ibitangaza by'Imana ubundi ngasengera abavandimwe ubu ni ibyo rwose
Byandu mvara kazi. Nae sama kuru yawe. Ariko wazaje mu rusengero mado. Kwa njuki imana ya guhishurira ukabona nakana. Ewe, este. Uheruka inzira mu kikoko. Maze umfite umwana w'umuhungu wiruka. Imana yaratwibutse rwose duhakana. Kitwa Shema. Mina rwose. Urabyaye disi shenge. Nukuri pe. Ewe. Ikabwo nkwereke. Iyi foto y'umwana wanje se ndire hano muri telefone hehe. Yumve iki bibi cyiza kumana. Ndashimira Imana kubganya rwose mato. Nibyo rwose. Ubu nanjye naranezerwe. Amaganya n'agahinda byarashize. Ariko uzo kuntu hari igihe nigeze gusenga. Mwere kutwite mado. Yo, none burya byari byo nuko tutabonanaga. Ngo wari wanyeretswe nyine. None se mado. Wazaje rwose kurusengera ugashima Imana ku ibyakubaye hari ibitangaza. Ewe ste. Imana ndayishima buri munsi. Kandi no mu rusengero rwacu rwose njyayo. Nuko uzaze mwere ku mukozi w'Imana gusengere. Akuva niho n'imivumo yari yarakubujije urubyaro. Maze urenga Imana iraguha n'abandi bandi. Ah, nzabitekereza. Ese urundi waje tukajyana uyu munsi ko ngiye mu isengesho. Ya, mfite gahunda. Basha, uwasanga nyamara impamvu duhuye ari Imana igufiteho umugambi uyu munsi. Ko hari umuntu narengiye gusura ste. Reka wisubize inyuma ubutumire bw'Imana. Uwo muntu uzamusura ikindi gihe. Ngwino tujyane mu isengesho ushime Imana. Urumva? Kandi nanjye ndakuramburira amaboko ngo usengere. Urabizi ko ari Imana yampaye. Yewe. Ngaho reka tugende niba atari kure. Oh, nureba ahubwo. Haleluya. Amina. Ndabona Shema rwose yarakuze mado. Nuko mwohereza ku ishuri amaherezo. Aha, kiretse najyana yo na se. Ko mbona se atamuvira uruhande. Ubona ko bazajyana kwiga hari. Ye. Cyangwa shamwe bagiye karagana ko muzabukuru nakavira uruhande ntese. No, kugira icyo natwe twibwira ivo. Maze nanjye nkuvuga akantu ko muzabukuru kamera. Amba ye. Nukugira mukagakurikiza da. Naho ubundi mwazakica umutima. Ewa mushinga nanjye ndawushyigikiye rwose. Terasigaye mbona amadahirwe mu biterane n'amasengesho. Organizere ko arije arimo gusengera. Utwaye? Gusa nuko uba mubeshya ngo bari beretswe ko twabyaye umuhungu. Eka? Ndaje bakayimubwira ruko bamenye ko yabyaye. Ndetse n'umwana amaze kuvuka amaze umwaka wose. Ubu kukwereka kuri he? Bipinge rero, umunsi nanjye neretswe nduzi hakumpakanya. Ne, mitwe. Bajya bakwihorera ratujya kwisengera da. Nagiye na rimwe gusenga bipfusa. Ntabwo ubutaye igihe cyawe. Icyo naze nuko nta gahunda kigira. Nta kigira gahunda rwose. Nta n'idini nagira ye. Aho bamutelefoni ngo hari amasengesho ariruka. Gusa gusenga iyo misengere ni iyi. Se kwa gututse mado. Ngo nta dini ugira. Icyo cyari igitutsi gikomeye cyane cye. Hari nubwo bavugaga ngo urakabura idini. Si nk'icyo cyose se. Uretse ko idini nanarifite papa Shema yibeshya. Mfite idini nabatirijwemo nasezeraniyemo. Urumva rero ko adakwiye guhangayika. Oya nta kuntu nahangayika ngo navuze muri kiguhangayika koko. Mbona wiruka mu madini yose bwakeye bw'ijuru ahagana. Amadini ari hanze angana nk'umurayaza. Mu gihe twapanga kubatirisha umwana wacu ubwo azabatirwa muri idini. Mugiye kubatirisha ka Shema. Ni byiza n'ukuri. Ahubwo mwaratinze. Nibazaga ibyo muhugiyemo. Haryo imyaka 2 ntiyenda kuzura. Ye, bibiri biragiye kuyusura da. Ariko nibyo bya nyina nyine wiriko yiruka mu yandi madini, ntajya yicara hamwe. Ariko mana we, ariko papa Shema, ntukabya rwose. Ntabwo nkabye. Ubwo rero umugabo akabara kuturegeye. Soko. Ubwo kandi babikora, urabyumva kugomba kwisubiraho mado. Ukagira urusengero ruzwi na usengero rwose. Ntukiri guheruka inyuma y'ibije byose utaranabisobanukirwa. Cyane rwose. Ko nyamara ari ibyatera. Umuntu aravuga ngo harasenga umuntu akabona akazi. Abantu bakirukirayo. Ahandi bati barasenga umukobwa akabona umugabo. Bakaba baragiye. Noneho ugasanga n'abateka mutwe baraje bagafatirana abanyarwanda mu bibazo bafite by'ubukene. N'ihungabana. Bakajya birirwa babatesha igihe. Nibyo nanze rero. Nado utazajya muri abo bigano. Ibyo byose nanjye ntacyo mfite. Nta bukene mfite. Nta nihungabana mfite. Aha, wasanga urifite nuko utabizi. Ndigiye. Ariko reka mbabwire icyo kiganiro reka tube tukiretse. Ugiye mu madini bitera impaka nyinshi. Ibyo byo. Gusa icyo nababwira cyo. Mado rwose ababyumva ko akenewe mu rugo kugira ngo yite ku mwana wanjye. Nanjye nyiteho nk'umugabo we. Nibyo rwose.
kare ntara kare twiganiraga rwose n'inshuti aya nabwo ndakara hashize igihe rwose imiryango yacu ibana ikundana yarabaye umwe rwose ntacyo duhishanye kandi dusangira kabise na gahiye ibyo ni byiza rwose ibyo ni byiza kandi byo uvuze nibyo kandi giye nkomereje aho ngaho nkiha n'ijambo mu by'ukuri impamvu uyu mugoroba twabasuye no kubashimira turabashimira ubucuti bwanyu Alexi rwose pe turabashimira ko mwatubereye abavandimwe mukatuba hafi by'umwihariko sinshobora kwibagirwa rya joro umaduye yaraye kuri maternity mwabanye natwe kugeza mu gitondo byayi ni ukuri rwose yo birumvikana ko ntari gusiga amadowe nyine atarabyara nagombaga kumuba hafi ngo mufashe njye namuhereza utwo akeneye urumva koko twari kujya mu buri tukaryama n'umuraye kwa muganga twagombaga kubaba hafi ngo tubafashe kwakira uwo mwana nibyo rwose Alexis ese ubundi ukuntu wari wihebye ufite n'ubwoba ntiwari ukeneye umugabo wo kukuba hafi kayu karabonaga ufite ubwoba kundusha Alexis aya ukuntu wiyamiriye bavuze ngo madaruhutse umuhungu byanyeretse urukundo rwanyu rwose byanyeretse ko umuryango wacu n'uwanyu yabaye umwe yabaye umuryango umwe rwose nibyo rwose rega muri abavandimwe bacu kuri twe mu by'ukuri rero niyo mpamvu umwana wacu Shema twamwise Alexis reka kugira ngo nawe nakura azamenye ko umuryango wanyu ari abavandimwe nicyo cyabibateye ikindi kandi cyatuzanye ahanini ni ukubamenyesha nk'uko nari nabivuze ko dushaka kubatirisha umwana ku isakaramentu yego kandi rwose tunabasaba kandi mutambere ababyeyi b'abatisimu Alexis, umuhungu wacu Shema rwose turamuguhaye uzadufashe kumurira bya gikirisitu urakoze cyane ndishimye cyane rwose Madonna Kayumba ikizere mutugire rwose kirashimishije muduha umwana wanyu ngo dufatanye kumurera birashimishije rwose mpereza ku gahungu Madonna amenongere ngahobere turishimye cyane rwose ego mana nikoje icyo kibazo wajije ni bwoko ki ntasoni se mama numva nkoze nabi kuba mbajije impamvu nta wundi mwana mwabyaye ngize nabi papa oya ntabwo ugize nabi umwana wanjye birumvikana ko wibaza impamvu ariwe twabyaye wenyine kandi nibyo kubaza igihe cyose hari ikintu udasobanukiwe kugira ngo ukurutabaze ugasanze utamenye mama mbaza shanze wajya nkubwira mama rwose niba ngukomerekeje umbabarire oya Shema oya nunkomerekeje ariko nyine urankanze neza neza kanze gute naho se ubundi reka tukumara amatsiko urata mwana wanjye kandi ni byiza kubaza ndabumva rwose niyo yayo umaze no gukura ukwiye kumenya ukuri nibyo rwose papa Shema ndakumva papa nta wundi mwana twabyaye ni wowe gusa kwerekize nta wundi mwana mwabyaye ni ukuringaniza urubyaro se cyangwa n'ikindi kibazo nako ntabwo tuzi uko byagenze sha twatwara n'ibi rwose twarivuje henshi byaranze batubwira ko baba bakatubwira ko batabona ikibazo dufite cyatumaga tutabyara nyuma rero urumva Shema Imana itugirira neza mbona ndatwite ndakubyara mumaze kumbyara rero birangiriraho nta yandi mahirwe twongeye kugira sha mwana wanjye ariko niko byagenze ariko rero dushimira Imana cyane nukuri kubera ko twakubyaye ni wowe buzima bwacu urabyumva ndabumva turagukunda cyane kandi nawe ujye ukomeza umwana mwiza wige neza uzava umuntu w'umugabo nta n'icyo wigeze utuburana nta n'icyo uzabura yewe rwose ndabumva papa nubu rero witegura gukora ikizamini cy'icyiciro rusange urumva Shema rwose papa ugomba kwiga ushyizeho umwete uzabona amanota meza ujye kwiga no mu ishuri ryiza uranyumva ndabumva rwose ugenda amaze kugenda guteganyiriza kugira ngo tuzagire icyo ubura na rimwe igihe cyo kwiga muri iryo shuri ryiza nibyo nibyo ndabumva rwose ahubwo ngiye kujya gukina umupira aka kanya se maze mpaye hari ikipe y'umupira w'amaguru ashaka kunyinjizamo twavuganye rwose ko duhurira mu mujyi akanjyanayo numva atari byiza se ni byiza rwose Alexis akunda siporo cyane kandi yemeje gufasha Shema ngo azavemo umukinnyi ukomeye rwose nibyo noneho ni ukumaza amafaranga ukeneye kugira ngo nzayaguhe kuko muri siporo burya ni nziza cyane ku bana siporo
bituma abana bakura neza bakagira ubuzima bwiza kandi bakiga neza hariho n'igihe bakina bakabihangagize n'ubyo byumva bihangagije by'abakina rwose papa ntuhangayike nta mafaranga rwose ugomba kumuha uko yavuze ko ari uzabyishingira mbese ari nka kado nyina mpaye kuko natsinze neza ni byiza cyane rwose ibyo ni byiza none rega ntibitangaje ko umubyeyi batisimu yita ku mwana we da uretse ko nyina Alexi wakabya hagati aho kandi nanjye ndagiye ugiye se kandi iri zuba ryose ugiye kurihangara ugiye hari igiterane nshaka kujyamo Esther yambwiye ko hari umukozi w'Imana wigisha abantu bagafashwa rwose yewe bende nibihe wavuga bitari ibyo arageza guhara ibendo giye Esa kubabarire ni ukuri njye sinumva impamvu buri gihe uhora urwanya cyangwa upinga umurimo w'Imana aho waje tukajyana ubwo ugiye gusigara ujya kunywa byeri umva njyewe rwose ibyo njyewe nakubwiye icyo mbitekerezaho urumva Madu iyo njyewe nakubwiye icyo mbitekerezaho niba ushaka gukizwa si nkubujije ariko uguma hamwe wikirirwa wiruka uri munsi uri iburyo uri ibumoso bwakiye bwije ukajya no mu byo utazi ubwo abo ngabo ngo bateye baturutse ego icyangombwa ni uko basenga Imana abigisha ijambo ry'Imana nta kindi mama rwose nanjye mbona ugomba kuguma hamwe nawe nukumbwiye shema dore ndinze ngana n'inyantazi idini usengeramo ahubwo ujyaho wumvise igiterane hose naho ubundi ntawe ukuje gusenga da tutavaho ukanyitwaza umunsi umwe azagwa mu bamushuka maze bamuyobye nicyo kinteye ubwoba njyewe reka muramfatanije urabe wumvise ibyo umwana wakubwiye ngiki ryahanye inyoni umunsi umwe azagwa mu bakuyobya kandi uzica izuba ryakurenganye doraho nibereye ngaho mbona se murimo mwuhanya mu gihe Madu agiye kuri stade ntiwari uzi ko hari igiterane gikomeye se niyo mpamvu nagiye mpura n'abantu benshi bajyayo wahise nawe tukajyana oya sinjya muri gahunda ntateguye cyangwa wagize ngo Ivone wapfa kumufatira mu nzira ukamutwara nk'uko nanjye wantwaye stage maze nanjye ntako ntamwe nyinze yari ananiye Ivone ndakumva uyu mama yitwa stage inshuti yanjye niwe wanjyanye mu gakiza uyu nawe yitwa Ivone ni inshuti yanjye baje muri karitsiye vuba nishimiye kukumenya Madu uzamuzane se muri salon de coiffure yanjye nawe uzaba umukiriya wacu ubwo ageze muri karitsiye vuba ibyo ndabikwemereye rwose Ivo ndakumva ni ukujya umuha icyashara nzakujyana muri salon de coiffure ya minisiteri afite abahungu bazi gusokoza neza nanjye kandi ndabifashiriza aho mwemereye ko nzaza aho ntamwemereye ni mu idini rye erega Imana niguhamagara uzaza wabyemera utabyemeye icyo nakubwira gusa ni uko wumbye kuba utaje mu gitaramo tugiyemo uwo mukozi w'Imana ni ubwa mbere aje mu Rwanda ariko mu byo yigishije igiterane kirangira abantu bose bafashijwe bakiriya cyane yewe umenya ari igiterane gikomeye ndabona abantu benshi barimo bajyayo ariko disa abantu basigaye bafite inyota yo gushaka Imana ni ukuri ni byiza ibyo se wazabimbwira umugabo wanjye n'umuhungu wanjye vo uzi ukuntu baba bangize umusazi ngonerwa niruka mu biteranye ariko ibyo bavuga ni uko wowe utaguma hano ugira idini usengeramo ejo uri aha ejo uri hariya umuntu wese wumvise yinjiye mu gihugu ukiruka ngo ugiye kumva ibyo yigisha sinimenya kukubwira ko amaherezo uzavangira yewe ni uguhungira ubwayi mu kigunda koko ndumva bararangije kukuntamika nawe nta guhungira ubwayi mu kigunda nta n'uwanteranije nawe wibabeshyera ubu si imyaka njye nawe tubanye n'imitsi niko Madu aha ngaho mwirirwa mu gihe amateraniro meza Esite karanzabona nje muri saro yawe reka si kure Ivone nugeraho imbere urabona ahantu handitse mama Esiteri niyo saro de coiffure ye imbere ibumoso rwose rw'umuhanda ubwo ndagutegereje Ivo yego yego sawa ni umudamu se mupfana iki Madu ni abantu b'inshuti zacu cyane nk'abavandimwe mbese aha ubwo rero tuzamushakira akanya tukamwigisha nawe agakiza nakubwira iki ntagiye kuzaza gusakoresha muri salo yawe nk'uko umukozi w'Imana arabivuze rero
inyuma y'indirimbo yo guhimbaza Imana turasaba bumva bafashijwe abumva bashaka kwiyunga n'Imana ko bakwigira hanga imbere bakatura ibyaha byabo maze tukabasengera natwe haleluya amen twibuke ku Imana yacu ari Imana igira impuhwe kandi ku icyaha kitaturiye mu ruhame kidakira ntabwo gishobora gukira rwose haleluya amen indabona bamwe batangiye kuza imbere hangaha amen amen Imana ishimwe cyane abakristo bashaka kwihana barimo baraza ari benshi cyane haleluya amen nimucike intege rwose turabaki mweze mweze turabaha ijambo maze mwatura ibyaha byanyu haleluya nimukomeze muze nimukomeze imbere hanga uwo mukecuru di uwo mukecuru nimumuhaye nimumuhinzira zedi mumuhinzira mujye ku ruhande umukecuru azi este ndakumvira njye ndumva umutima urimo kunkomanga ngiye kugenda naturi waturi kimato igihe umaze ukishijwe uracyabushye icyaha maranye imyaka myinshi cyambujije amahoro wenda n'inyatura nzaryama nsinzire aha muri stade wabiri tukazabivugira mu cyumba cy'amasengesho mado ngiye ibyo kujya kwaturira mu ruhame simbyemera umva byateza ibindi bibazo rwose mado uramenye uramenye w'insubizi inyuma este nafashijwe ibyo uriya mukozi w'imana yanyigishije byamfashije rwose akoreshwa n'umwuka w'imana kandi nanjye ndumva ndi mu mwuka ndagiye nuko nuko haleluya amina imana ishimwe cyane ndabona hari n'undi mudamu ufashijwe uje ahangaha kwatura amen amena uyu ni umwanya ukomeye cyane tugiye kwakira abavandimwe bene data bagiye kwihana batura ibyaha byabo haleluya mbibutse ko bafashe icyemezo gikomeye cyane kandi cyiza cyo kuvuka bwa kabiri bagakizwa ibyaha byabo binjira mu gakiza haleluya amina reka twumve rero uyu mwene data uri ahangaha ku ruhande kandi twese hamwe duhuza umutima tumusengere Yesu ashimwe cyane mwene data Yesu ashimwe cyane Yesu akugirire neza kandi abane nawe ku cyemezo ufashe cyo kwiyeza imbere y'abavandimwe bene data haleluya haleluya amina haleluya haleluya amina ndashimira Imana cyane n'ukuri ngiriye ubuntu ikaba impaye umwanya wo kwicisha bugufi imbere yayo ngo nature kugira ngo mbashe gukizwa kandi nkaba ngiye kwatura imbere yanyu icyaha maranye imyaka 16 haleluya amina n'ukuri ariko wowe buri kijera Ebulishije rwose Fridi. Almari. Yatutaye ava mu ikipe yacu atanaduseze. Ubona ko warabaniye neza abakope bawe. Ntabwo ari ukubanga nduruwe. Ahubwo nazamutse mu ntera. Akada. Niwe nsigaye nyinana n'abahanga. Nabikubwiye Fridi. Rero waradupinze waduciye amazi. Ese ubwo wumva byaradushimishije? Kubona ko kuterana ikipe yacu yari imaze gukomera none se ko babo muri batisimu yari yanyishyuriye ngo unyenze kwitoreza hano yarananyishyuriye umutoza iminsi iri imbere njye ndaba ndi umukinnyi w'umupira ukomeye mpuzamahanga urumve ndurura abagira Imana bagira basomo mu batisimu babakira aha abandi se ngo basomo muri batisimu cyangwa basi wa mugani wewe nsatsa nawe Fredy He amahirwe yo ndayafite rwose kuko bose ndabafite yaba data umbyara ntacyo atankore yaba papa wo muri batisimu urumva kuko nari kuguma muri kariya gakipe ko muri karitsiye kandi ufite ubushobozi bwo gutera intambwe nkazagera kure ugira amahirwe ashaka nawe se umuntu ufite baso babiri hakiyongeraho so muri batisimu bakaba babaye batatu ngo batata babiri ubwo se ushatse kuvuga iki ushatse kuvuga ukuri uko kuri ariko kuri se kuye ahubwo Fredy irukanka sha ucungire bya bindi neza ndabona abakinnyi bafashe karuhuko umunota umwe gusa Andrew ndabangaritse so kunaga kajisho ku ntege gusa harya se wo muri batisimu suriya wambaye 08 kose ariko umurimo muri kuri bike none kuko mufite umutima uko nagize amahirwe nkajya nza kwitoreza ahantu hasobanutse hanyuma umuntu amushaka wiki
Yangani mukanya gato rwose ukurura kumenya ukuri si ukuri niba nta nuko waruzi oya ya turagufasha kumenya ukuri nicyo abakope babera kumenya ukuri banguka sa Freddy naje rwose naje nago ninda ku kingi simbyumva none se buriyo kuyihaye kuzunguruka papa muri batisimu yaje mureba gahiki aramureba ho iki nyine iki na ufite kugurangura ndagira wa mukinga aha sun Franganda gira guhundese ko nakwerekaga icyo Friday ari gucunga. Iki kibi. Iki kibi. Ufite umuntu ege nyene. Sende ntabwo ndimo kubyumva rwose ibintu urimo kunkora. Sande ni kizere. Ibintu ni mahwi. Reka da. Nawe nuko. Buri gihe ibyo bavugaga ni ukuri tu. Ahana ingwa na kanya. Ewa. Ise murakoma mu mashyamba mu mashyamba. Ni mahwi. Ewe Freddy nidushaka twigendere rwose twashaka kumenya turabimenya igurishwa cyane ahubwo ariko mwambwiye wane niba byumvise se ni inkuru igurishwa banza ukore umufuka ubwo ku ifaranga byose basaba baguhaye aduhe nyine natwe turye kuko tukubwira iyi nkuru iragushimisha ndabizi neza kuko niba ari ubwa mbere yumvise si byo se shashani mumbwire shyira hano ni ukuri pe ndabajomba kandi yibwireze nyine nta nako twigendere Fredi ujya mwigenda dodo nimwakire yumvise dodo buri wese amafaranga igihumbi rwose n'aya ngaya y'ibihumbi bibiri nari mfite ntayandi pe bamwe nafata igihumbi shashani mumbwire rwose ubushakashatsi ntiharimo gukora ngaho tega amatwi reba aha mu ntege zawe intege aha ahangaha se hari iki se ndahareba iki se rwose nkongere kumwandagira ariko iki se kibebe nicyo nyine none se iki gitwaye nicyo nyine gitwaye iki se umva shema ava ku giti dore umuntu ku giti ese nuriye uriya Alex umukinnyi w'umupira naho wo mu bandi nta gakingirizo ndakurahiye niba ushaka ikimenyetso genda urebe mu ntege urahasanga ikibi nk'iki cyawe neza cyane muvuga se n'iki ni ukuri tuvuga ngo uri baguhishe ujya murabeshya ni ishyari mu ngiri ye ishyari ryinshi papa ni Kayumba aregisi ni papa wo muri batisimu muravuga rero ibyo mutazi n'ibyo utazi ahubwo mwigendere enzo niba atabyemeye abaze nyina wivugiye kuri stade mu giterane yaturi icyaha cye ahubwo se ninde utabizi ufite ibyo nyine yabivuze si izuba riva avuga isavuga akavuga ko Kayumba atabyara kuri umuforoda ariko ko yababeshye nyine mwebwe ntacyo muzi murabeshya sinabyemera muri abagome twigurikire dore saraje ari amasore aguma yaguhoraga ikizema we niko ntabwo ntabwo byumvikana wivugisha bigenze bite se ntuzongere no kumvugisha bibaho ndakwanze ishuri igihumbi ndanigendeye ni iki se kandi shema reka zari imodoka tugende rwose tujye mu rugo ariko se ni ibiki bikubayeho uvugira bagenzi bawe nta modoka yawe ngendamo nta modoka yawe nzongera kugendamo nigendeye reka nigenda n'amaguru urabeho ngendamo ese wowe ndabigiranira umwana wanjye kuko abaye iki buriya abashinzi bamugize bate mwese njyanye ngiki koko batari njye wamukubise buranye ngiki oya ntabwo narekeraho ngomba kuruhuka menye icyamubayeho ntabwo bishoboka rwose urakoze sha kwa zana na fagitire ngiye ntayo dore ndabona amasaha agiye
utaha utahujya iki gihe se kandi kayo oya reka tuganire n'ubundi ninjye wagutumiye sibyo sinari nagusezerera rwose ahubwo turatumiza n'agahiye hanyuma dutahe tumeze neza none se ejo si ku cyumweru hari ikibazo oya we duwa agahiye karakene icupa rimwe rirahagije cyangwa se wibagiwe ko ibintu bisigaye bikomeye ari ukunywa nkeya naho ubundi wahura na nyota metero umaze ugasanga gahunda zose zihindutse kujya muri polizoda wakisanga mu gihome rwose cyangwa wibagiwe ko twaje twitemberera n'amaguru nta modoka twazanye ariko burya akamenyero ntikabiye uzi ko nibwira ko twaje n'imodoka yewe wembeshya kayo impamoda ntabwo ariyo mpamvu wibagiwe ahubwo umutima wawe urahura ahandi ufite ibibazo byinshi urahura ahandi uyeze kwibuza ko sinananiwe n'inzoga nyinshi ngo uvuge ngo nasinze ariko uzi ko uteye ubwoba uzi ko nta muntu ndabona urenzaho nkawe koko niba ari ubupfura niba ari uburyarya niba ari agakiza nawe wakiriye sembeze rwose ariko none ibyo urimo kuvuga sindi bike duha ibyo wanyubiye rwose uvugira mu migani nka yezu ubwo se wibwiye ko ibyawe hari umuntu n'umwe utarabimenye koko ibyo wanjye ni ibyo ushobora kuvuga umwana wanjye ishema si yo yaba hari ikibazo afite cyangwa umugore wanjye ariko mubaze kayo ko twasangiye kuva kera nanjye kuko uratinya kukanyinira w'ikinamico koko gute se urambwira se ko iyo wishyano wagushije maze abandi batinye kukwegera ntibaze naho bazongera kuguturuka ngo bakuganirize ninjyewe utinyutse nanjye uzanye w'ibyo koko ariko induwa ibyo uvuga ni ibiki ishyano nyine mbwira ko atari umwana wanjye cyangwa umugore wanjye ushaka kuvuga ariko mbwira niba babaye cyangwa barabaye iki ariko si ku buryo uteye ukwawe kayo igitangaza nk'iyi mu biki duha ahubwo njyewe nari ntangajwe no kukubona ugiseka ayoberwa nini niba nta cyabaye ni uko uteye koko igiki yewe kayo nibakuzanira kandi gacupa umwe nibaguhe rwose agahiye umwe kuko nakuzanye ahangaha ngo ngusengerere ngo ngusure nk'umuntu twabanye tugaturana pe urabyumva rwose ntabwo nari kwicecekera kandi sinari n'ukuza kugusurira iwawe n'ibyo bibazo byose bihari nibaguhe winkwaye ngo ndetubyihorere ntitwarumva mubazi ntumva se nkubwiye ushobora kugabanya amarenga ukambwira mu by'ukuri icyo ushaka kuvuga urushaho kuvuga ishyano ryaguye iwanjye ari iri ntabwo uzi ko wagira abantu injiji koko guteze kuzigura mu bice ariko ubu si byamenywe n'imbaga y'abantu utabara ni wowe nyirabyo utabizi ibintu bimaze icyumweru cyose ariko urabizi duha urampemukira cyane rwose uratuma umutima undya wambwiye ibyabaye iwanjye bikagira inzira ariko nakumira koko akazakumira mw'abantu ariko ubwo koko uraho utazi ibyo umugore wawe yavugiye mu giterane muri sitade yose umugore wanjye yavuze ibiki mbwira amaze iminsi ajya mu giterane ava ku kazi agacayo rwose ariko aza nijoro ntacyo tuvugana cyane gusa ibyo abagore wabyishinga koko kuba nibereye mu rugo uravugisha ukuri se cyane rwose dore reka mbwire ngo aherutse rwose kujya mu giterane ngo afate amikoro ajya imbere y'abantu aratura avuga n'akari murori urumva maze abantu bose bari bahari baraca ntibishoboka mbuki ngo baguye mu kantu rwose abantu bagwa muri koma pasiteri agize ati hareruya habura n'umuntu n'umwe wikiriza byarashobotse madu umuntu w'umubyeyi yagiye kwiyandika ku gasozi kuko hariya mu ruhame avuga ibyaha bye byahatura ibyaha bye ni uko yabigenje urabizi wowe na madamu wanjye rwose siteri badatana urabizi ntibirirwa nayo se ariko ngo siteri yahise ata umutwe ava mu giterane ahita ataha afite isoni zo kongera kureba mu maso madamu wawe na n'ubu ngubu ntarasubirayo rwose ariko si ariko hari ibintu n'ibitangaza rwose umubyeyi yari yasaze cyangwa maze kwihana ni ngombwa ngo umuntu agende yandike hariya yivamo imbere y'imbaga kandi kugira ngo namubwire gusa mpamvu abimubwiye kenshi
ugira kijyo yirukanyira byose rimwe azahura n'abacukanyi bakamuyobye. Honesteri wanjye nawe hari ubwo amara iminsi rwose yarafunze sarodo kwa file cyangwa yarayijugunye abakozi yarigendeye abiyo mu giterane rwose. Umva iyo myumvire mva nkubwire rero Edwa ngiye gusenga sinjyanze na nirire subyanye ikumva ariko umuntu ntahame hamwe agira aho abarizwa hakurya nawe yirukangira batazi reka burya hashobora kuzamo n'abashukanyi. None se Kayo, kwa bagabo bahura n'amagorwa biriya bibazo uzabyifata mute koko? Ngira nawe umwana uzamugumana uzamwohereza kwa se cyangwa umwana? Umwana wuheza iwanjye yaba umwana wanjye umwe shero umwana umwe gusa rwose nta wundi mwana uhaba. None se wagize ngo ugende mo ndavuga nde? Uwo Shema nyine ndimo kuvuga. Umwana wanjye Shema yagize ate? Umwana wanjye mwohereza he? Umwana wanjye umwe ngira nk'uwo igitoki se? Umwana nk'uwo igitoki umwe ngira ntanamwohereza he? Ariko Kayo, ndakumva rwose. Ariko uzi kuri mu gicu koko? Ngewe rero buriya nahoze ngira ngo urandijisha. Ntuteze? Yewe, ariko ubu ngubu noneho nabibonye nta na kimwe uzi rwose. Niko, kariya gahungu Shema sakawe. No, ntabwo bishoboka. Ntabwo ari uwawe. Ngo Shema si uwanjye? Uwawe gute? Shema se n'uwanjye. Mwana wanjye sha, urasoni. Ntabwo ari uwawe. Uyu mugabo ra. Gusa ariko si byo bikunda. Urumva. Dore umugore wawe yabyaturiye imbere y'abari mu giterane bose. Wumva iki? Avuga ko yaguciye inyuma. Ngo ko amaze imyaka 16 irenga yose akubeshya. Wumva nyine. Ngo umwana wanyu Shema ngo ntabwo ari uwawe. Ngo yamubyaranye na Alex. Wumva ibyo ntibishoboka. Ntibibaho. Shema? Shema ni umwana wanjye. Madose, Mado ntabwo yanse inyuma. Ntabwo na Alex ntiyamimukira. Alex ntabwo yamimukira rwose. Ntibishoboka. Ntibidashoboka se kandi byarashobotse. Uziyanzira. Erega ngo ntako madatagize. Abasobanura uko byagenze. Ntabwo bishoboka. Nyine upfa kuko byagenze. Mbwe ngo barakujijishije. Ngo nk'uko Alex mumugira nyine se w'umwana muri batisimu. Ngo arayiba nyine wavuga n'ubu n'ikiranga Alex n'ikiranga uwo mwana. Ngo afite ikibibi kwita ngo n'umuhungu wawe Shema aragifite. Ntibishoboka rwose. Umva kandi ntibishoboka. Ntibidashoboka. Umva Shema ni umwana wanjye. Nta wundi wari umwana wanjye. Vutisi ni imitwe nta n'ikindi. Wahera kugira ngo uriya mugabo utarabyaye umuhungu ntiwari umwana. Aya no gutese aya oya da ushaka kubaza itari umwana wanjye nta wamutwara n'umwana wanjye nirereye ntibibaho ubwo nta kundi ubwo nyine umugore yarasaza aravugishwa ubusa gusa Kayo, dore rwose umwana araje. Araje sarakaza n'amagara. Alex aje dusanga. Yabaje kugusaba imbabazi cyangwa se. Wese ko wiriwe wabisabye Imana. Wowe ko wiriwe. Hasoni. Ubona Musa n'abaguye mu kandi Edwari. Ntare kwa rwose mbarwa ariko ntabwo ninde. Ni icyo najya nkubaze Kayo. Mbaza sumbaza iki? Ntumvugishe ntasitsi ngende kuvugana nawe ari iki? Njya kure yanjye mba mu zuba. Nta soni. Nta jambo ryawe nshaka. Nta jambo ryawe nkeneye kumva. Yakoze habaye iki? Umuhungu wawe Shema yavuye ku mupira yarakaye. Yamaze kurwana rwose adashaka no kumvugisha biranyobera. Niba kibi namukoreye ndakibura. Naho nziye kukureba ngo tuvugane ku kibazo cy'umwana wawe, nawe ngo ntushaka kumvugisha. Umva Alex, ntumvugisha uranyumva? Singushaka iwanjye. Singushaka no munzira nyina kubiye ngumva mushu. Cyakora mba mubwire sha, madowe uzamwijyane. Ariko se niki cyabaye gituma rwose mu rugo rwanjye munyanga? Urabona ukuntu ngize koko? Uhamugambanya nanjye singenza nagushyize misomo. Ni igikoko ugera kuri nagushaka. Madoya bivuze ukuri
ndabona salon do coiffure yanyu rwose ari nziza. Ewe ndakwimesera mu mutwe rwose neza ngo ukore massage ku buryo n'ahandi uzongera gutekereza kujya. Urakoze n'ukuri. Wabimenye ko numvaga naniwe. Yego. Kutasubiye mu giterane se cyararangiye ste? Yewe ni kirarangira kizarangira ejo. Cyakomoka kumara icyumweru cyose. Ngo ariko abantu barimo barafashwa di. Abandi bakijijwe bya hatari. Ehe. Abantu barafashijwe byo rero. Si ibyo gusa. Kutambwira si ibyo bagiye imbere y'imbaga bakatura ibyaha byabo. Ubusambanyi, kugambanira abantu, abaraguza bajugunya inzaratsi. Ndumva byose ubize, usurumva ibyo mubwira ari ibi. Abantu bose nibyo bari kuvuga. Ngo baragenze barabona. Ngo abantu bishyize hanze bivamo pe. So kwishyira hanze no kwatura ibyaha byabo mu ruhame ngo babibabarirane. Ibyo si mbyanze. Ariko harimo abantu benshi bavuze ibintu. Mfite ubwoba ko bizagira inkurikizi ku bandi cyane cyane ku miryango yabo. Nuko nyine bimeze. Inzira y'agakiza ni inzira y'umusaraba. Aha. Yesu yaravuze ngo naje guteranya abana n'ababyeyi, umuhungu na nyina, umugabo n'umugore. Nuko rero aho kugira ngo bane n'ibyaho bane n'umugabo wawe, wahitamo kuba uwo mugabo ari kugakizwa ibyaha byahada. Iko rwose. We kaze ste. None si Imana ishaka ko abantu bakomeretsanya. Oya. Umugore agomba kubaha umugabo we. Tujye ndabyemera. Ubu koko niba umugore yagiye hari imbere akitarutse ati ndasambana. Umugabo wanjye muci inyuma. Urumva uwo mugore yaba yubashye umugabo we. Kwahubwa mwatse icyubahiro ki? Ese ubwo abana be bakongera kubaha nyina bate? Bumvise ibyo bintu. None se wowe ukaba wumva waciraho uwo mugore ihame ngo nabeho mu cyaha hagipfana kijyane kuzimu kugira ngo umugabo wagumane icyo cyubahiro. Ubwo se urumva atabarutishije umugabo n'abana Imana. Imana iba irabiruta ibyo byose. Nge simpakana ko umuntu agomba kwicuza icyaha cye hanyuma no kwihana. None se ariko nashyire mu bwenge umugore niba acinye mu mugabo we nabireke kugira ngo akiranuke imbere y'Imana. Nagende yegera umugabo we amupfukamire amwaturira icyaha yakoze amusaba imbabazi aho kwandagaza urugo rwe ruhame. None sivo no kuvuga ko ibyo mushuti wawe Mado yakoze utabyishimiye. Ibyo yakoze ntabyo nzi. Nese bibwiye ko bavuga watuye ibyaha by'ubusambanyi ku mugaragaro atari we. Umva este ndakumva uretse gato kumesa mu mutwe utiki nibikiri ibanga. Mado yabyaturiye mu giterane imbere y'abantu bose nkeka ko ubu n'umugabo wabizi. Urabeshye mbwira se ko yasambanye ko yacaga umugabo w'inyuma. Mado nyine mado asambana. Mado aca umugabo inyuma. Umva nkubwire ubu mado arera imbere y'Imana yabyatuye ntacyo asize. Yavuze ndetse ko n'umwana we w'umuhungu uriya shema atari uwa Kayumba ko yamubyaranye n'undi mugabo. Undi mugabo? Uravuga Mado nzi? Oya. Ese urumva mvuga undi wundi. Ngo kandi yamubyaranye n'umugabo w'inshuti yabo ku buryo ngo uwo mugabo ari nawe bahaye umwana ngo amubyare. Amubyare mu ki? Amubyara muri batesimu. Atasiyo niba yitwa ndizera igihe bagiye. Aha ni Alexi umugabo ngo ufite ikibibi ku itako. Ibishoboka we. No uya niba umugabo wanjye ntiyakora ibyo bintu. Semawe, si mon goût est à la bjadjirat, et venons nous voir bien, et vous, Yesu.
Je suis là. Ivona, Je suis là. Je suis là pour vous.
Unde mado urabaza iki se icyo utazi niki ntacyo yasize na Karim urori yagashize hanze maze bakaba mwegeraga batagatifu muzi ko mutazagera ngo mugaragate mwamenye kanye ubu sozogera gucaye kore uso uri mukaba babaririvo ngo abarira kwari bose naraguye mu kemba bari ayewe usabye mabaze bose kandi uzo kubusanzwe bingora gusaba imbabazi mu wirorere ivo ngo ngirane ngo mubabarire Alexi nakubabarira ko aba warasambaye mbabarira rwose narikubabarira rwose urakoze rwose kumbabarira rwose ariko sinakubabarira kumaze imyaka irenga 15 wowe na madamu nshinga mumvanira hindi mwe musuzugura munjijisha ntazi ko Shema ari umuhungu wawe ibyo byo simbi kubabarira ahubwo byitagira ijoro numva iri joro iri turimo urararu pfuye umva ndagutema ahubwo ariko se gutema utwike umva nishaka zafungwa imyaka ijana ariko sinakwihanganira kuzongera gukora ariko se umva urambona wowe nta kindi ariko se ivo ujye kuzamo ngurashaka kunyica se ariko uyu mugore yavahanyicara hari amagambo asohotse mu kanwa k'umugore asohokeye ubusa wakize amagara yangira ni muntabare umugore arangije ari muntabare Nigitangaza kuko nahawa gakiza kubuntu mwe papa Shemba yesa ashimwe nukuri igiterere cyatinze ariko jo kizarangira noneho niko se kumbona utishimye habaye iki Shemari hariko kandi byo biyogunwa bizagutobora igifu wajye ukizwa koko mpa mbese ngakizwa nkawe se eh ngakizwa nkawe ugakizwa nkanje nyine umva nje nuzi uyu mwuka wera mbese nabasengeye ahubwo ubukwiye kunyakira neza kweke ikara aho ngaho ndasha bawicaye aho ngaho ndasha ibyo nabyo dore icyawe akira fatwa ngo enda fata ikizi tujyana tafata mfata ikizi dore akira ndakira ikizi ubwo tujyitunga ni iki fatisha mvira hanga umva nkubwira wa mugore sisa kujya kukubona mu maso yanjye uranyumva kandi wibeshye uzingira usongera wibeshye ufungura ko kanwa kawe ku kashi kawe kubeshye uvuge ngo Shema si umwana wanjye umva nge nawe tuzagira na kuri washya no umva nkubwira oya mbabarira nukuri mbabarira akayu papa Shema mbabarira ndabizi ko naguhe mukiye rwose niyo mpamvu nanjye nemeye kwicisha bugufi nkasaba imbabazi imbere y'abantu bose ngusabye imbabazi umva abo wasabye imbabazi njye ntabwo nari ndimo imyaka yose tumaranye umbeshya ku kinyoma imyaka yose twabanye ukaba utarigeze nari mwumbwiza ukuri ngo usabe imbabazi nkabyumvira mu kabari bose banyishongoraho ngo bangure inzoga bansure njye sinabyihanganira nuko ndagusaba imbabazi nuko iyo rwose ngusabye imbabazi w'imbere umutwaro ndagusabye uwo nikoreye imyaka 15 irahagije rwose imana yarambabare nawe mbabarira ngusabye imbabazi oye va mbwire wa mugure wime n'umutwe ntabwo urabona aho narakaye ntabwo urabona umva rwose kayu ijambo ry'imana iravuga ngo mugenzi wawe naguye mukira uzamubabarira inshuro ndwi 77 kandi izuba nirekarenga ufite umujica ndakwigiye hasoni ndagusaba imbabazi kuko nabikubwiye cyo kujijisha babajijisha gusa nirwa mu terindo ngo murasenga cyangwa wibeshye ko ngende igikuki ubu nta magambo yawe nkeneye kumva warampimukiye ku buryo buhagije uransuzuguza bihagije unesheje n'agaciro mu ruhando rw'abandi bagabo sizi nta ngomba guhungira abaturanyi n'abanzi bose bufite iyo nkuru wambabariye ko nagusabye imbabazi rwose nawe yamutse kuguca inyuma mbabarira ndagusaba imbabazi nkomeje hewe sha ariko uzi ko ntabwo ngira wa mugore we urabona iki cyari cyo cyambaje kurusha kuba warambeshye kufite umwana wanjye kandi atari uwanjye mujye wowe na Alexi mwerwa munyikaragaho gusa munsozogura ukajisha umwana wacu tumuhe Alexi ngo byare muri batese ariko wa mugore we uwambabariye kuko ntunkubite nakwishaho ngo mbona nakotura mwana we niba uzi ukuntu twaranye kuri materinite nkagira ngo ni umutima mwiza nawe arindiriye ko umugore we amubyarira
Kwenye mugiye desturi Sylvia mwumvisemo Kayumba mwakiniwe na Tuishime Jean de Dieu Mado mwakiniwe na Nyirarukundo Beatrice Alexi mwakiniwe na Ndabananirwe Rwema Jean de la Croix Yvonne mwakiniwe na Maria Cecile Shema mwakiniwe na Twagiraheze Evariste Freddy mwakiniwe na Ndungutse Epa Esther mwakiniwe na Iranzi Denise Pasteur mwakiniwe na Katarebe Jerome Eduari mwakiniwe na Niyitegeka Graciane naho Andrew mwamukiniwe na Habukuba Huya Saint umutoza w'abakinnyi ni Musaidizi Jean de Dieu wafasha amajwi abakinnyi ni Habukuba Huya Saint ni mugira ijoro ryiza